Arakoze cyane. Twakoma amashyi tukamushimira. Turabashimiye abantu mwaje, Imana ibaha umugisha. Uyu munsi w'icyumweru cya mbere, nako umunsi wa mbere w'iki cyumweru, ntabwo biba byoroshye ku abantu kuboneka, biragoye. Akenshi ejo abantu bari hano, kugira ngo rero bongere bagaruke biba bisabye kwihangana, biba bisabye ubwitange. Nagira ngo mbashimire rero ko mwagaragaje ubwitange kandi mwatwaranye cyane. Imana ibahe umugisha rwose, mwagize neza. Turabashimiye kuko muri benshi bataje, mwebwe muba mwaje, kandi tuje tukabura abantu byatubabaza, bikababaza umutima wacu. Nubwo gusenga bigirira umuntu ku giti cye, ariko kuza kwanyu biba ari umugisha kuri twebwe kandi bitwongera imbaraga. Imana ibaha umugisha rero, turabashimiye, turabakiriye. Pastor Charles turakwakiriye, n'abandi mwese tubahaye ikaze. Ngira ngo umuyobozi wa gahunda yatwakiriye, yaduhaye ikaze, natwe turabakiriye, tubahaye ikaze. Ndumva rwose byaba bihagije, sinzi ko hari ibindi nakongeraho kuri ibyo ngibyo. Imana rero ibaha umugisha. Turagushimiye Mana yacu, tuguhaye icyubahiro, twongeye gushima ubwiza bwawe no kugira neza kwawe. Tugushimiye uyu munsi waduhaye, uyu munsi wa mbere w'iki cyumweru. Turagushimiye kuba wadushoboje kugira ngo twongere gutangira icyumweru nanone turi imbere yawe, turi mu nzu yitiriwe izina ryawe. Mana yacu, uhabwe icyubahiro, izina ryawe rikomeze gushimwa Yesu. Turagushimiye kubw'abantu washoboje bakaza, turakwakiriye uyu mwanya. Ijambo ryawe riravangwa, ntabwo wateranya iteraniro ngo nurangize urisezerere gusa. Dufite ibyiringiro, dufite icyizere kuri kumwe natwe, kandi ko wumva gusenga kwacu, ko wumva Mwami ibyifuzo byacu dushyira imbere yawe, kandi ko ufite igisubizo cyabyo. Turabigushimiye, turasenze rero Mwami Imana ubane natwe rwose, bane na buri muntu wese. Dufite imitwaro itandukanye, dufite ibyifuzo bitandukanye, ariko turabizi ko ushobora byose, turabizi ko twumva twese, kandi turabizi ko ufite ubwo bubasha n'ubushobozi bwo kudusubiza twese. Bana na buri muntu wese, imitima yacu turayisenyeye, reka yumve ijambo ryawe, reka uvugane nayo, reka uyigenderere, reka mwuka wawe abe ari wo uganza, mwuka wawe abe ari wo wigisha, mwuka wawe abe ari wo uvuga, mwuka wawe abe ari wo utesha, mwuka wawe ahugure. Kristo ntaba ari twebwe, ahubwo hagaragara ubwiza bwawe, hagaragare kugira neza kwawe. Hari igihe twifuza ibyubahiro, ariko turifuza Mwami ko ari wowe ugaragara, twebwe ducishwe bugufi uyu mwanya, twebwe tujye munsi yawe uyu mwanya, hagaragara ubwiza bwawe, hagaragara icyubahiro cyawe, hagaragare kugira neza kwawe Kristo. Ntituse gusubirayo gusa, ahubwo Mwami ugira icyo ukora mu mitima yacu, ugira icyo ukora mu miryango yacu, ugira icyo ukora mu buzima bwacu, ugira icyo ukora mu itorero, ugira icyo ukora Kristo, hagira ibikoreka, hagira ibikoreka. Twaje imbere yawe kugira ngo hagire ibikoreka, hagire ibihinduka, tugire ibyo twakira, hagire ibivaho mu izina rya Yesu Kristo. Ngwino ubane natwe kandi utugirire neza. Icyubahiro ni icyawe Mwami. Twakomera Imana amashyi. Amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Ndashaka kuvuga ijambo rivuga ngo: "Wibona ute imbere y'Imana?" Haleluya! Wibona ute imbere y'Imana? Ubwo wowe n'umutima wawe ngira ngo wakwisubiza. Ni ijambo umuntu yakwitekerezaho kandi akongera akisubiza. Wibona ute imbere y'Imana? Haleluya! Niryo jambo tugiye kuvugaho uyu mugoroba. Turaza kuvuga dukoresheje umwanya mutoya utari munini, ariko ijambo dufite ni iryo. Ijambo Imana yashyize ku mutima wacu ni iryo ngiryo: "Wibona ute imbere y'Imana?" cyangwa "Nibona nte imbere y'Imana?" Hari igihe navuga ngo "Wibona ute?" nkasa n'aho ari wowe ntunze urutoki gusa, ariko noneho wenda reka dukoreshe tuvuge ngo "Nibona nte imbere y'Imana?" Haleluya! Twibona dute imbere y'Imana? Imbere y'Imana tujya twibona dute? Ni ijambo rigari, ni ijambo rifite ibisobanuro bigari, ni ijambo navuga rifite ingingo nyinshi, ni ijambo rifite byinshi birishamikiyeho. Nibona ute imbere y'Imana? Haleluya, amen. Reka rero dusome ijambo ry'Imana, igitabo cyo Kubara. Abantu muza ni karibu, turabakiriye, tubahaye ikaze. Abasanze twarangije gutanga ikaze, tubahaye ikaze namwe. Kubara, igitabo cyo Kubara, ni ibitabo bitanu bya Mose yanditse. Kubara ibice 13, dusome ku murongo wa 30 tugeze ku murongo wa 33. Ni 30 turi busome. Kubara 13, umurongo wa 30 tugeze 33. Karebu, Bibiri iravuze ngo Karebu ahoreza abantu imbere ya Mose ati: "Tuzamuke nonaha tuhahindure, kuko tubasha rwose kuhatsinda." Maze abantu bari bajyanye nawe baravuga bati: "Ntitwabasha kuzamuka ngo turwanye abo bantu, kuko baturusha amaboko." Babarira Abisiraheli inkuru y'incamugongo y'igihugu batase, bati: "Igihugu twanyuzemo tugitata ni igihugu cy'umwiryane, kandi abantu twakibonyemo bose ni barebare, kandi twabonyemo abantu barebare banini, Abanake bakomotse mu bantu barebare banini. Twibonaga tubamezeho nk'inzige, nabo bakabona tumeze nkazo." Amen. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Dutangiriye ku murongo wa 30. Urumva hari imirongo myinshi twasimbutse tudasomye, uhereye kuri kino gice cya 13, uhereye ku murongo wa mbere, duhereye ku murongo wa 30. Urumva rero harimo imirongo myinshi hano tutavuze, dusomye, ariko nifuje wenda kuza kugira ikintu ndibuze kuza kuvuga kuri iyo mirongo tutasomye, kuyicamo gusa gakeya, hasigaye tugasoza ijambo ry'Imana. Haleluya! Amen. Twongere haleluya! Haleluya! Navuze ngo twibona dute imbere y'Imana? Amen. Imbere y'Imana tujya twibona dute? Yesu nashimwe. Hari igihe. Twibona nk'abanyabyaha, hari igihe twibona nk'abanyantege nkeya, hari igihe twibona nk'abadafite umumaro, hari igihe twibona nk'abadashoboye, twibona mu buryo butandukanye, mu buryo butari bumwe, niko tujya twibona. Haleluya! Twongere haleluya! Ariko igisubizo nyacyo ubundi dukwiye kwibona nk'abana b'Imana. Amen. Dukwiye kwibona imbere y'Imana, tukibona nk'abana b'Imana, kuko niko Bibiliya ivuga. Iravuga ngo abari muri Kirisito Yesu, Pawulo niko yanditse, aravuga ngo abari muri Kirisito Yesu nta teka bazacibwaho. Haleluya, haleluya, haleluya! Abantu bari muri Kirisito Yesu ngo nta teka bazacirwaho. Pawulo nawe, Yohana mu nzandiko ze arandika, aravuga ngo: "Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, nubwo uko tuzasa kutari kwagaragara." Aravuga ngo ariko turi abana b'Imana. Haleluya! Amen. Turi abana b'Imana, dukwiye kwibona nk'abana b'Imana. Haleluya! Tukibona nk'abadashoboye, ariko tukibona nk'abana b'Imana, tukibona nk'abacishijwe bugufi, ariko tukibona nk'abana b'Imana. Haleluya! Amen. Haleluya! Haleluya. Buriya ikintu nabonye, Satana hari igiheza akadufata, akatwihererana, akatuzingazinga, akazingazinga ibitekerezo byacu, akazingazinga kwizera kwacu, akabifata akabizingazinga, akabirangiza, tugasa naho turi abantu bari aho ngaho gusa ariko badafite umumaro imbere y'Imana, cyangwa tutari abana b'Imana. Tukibona muri ubwo buryo kubera ko Satana aba yarangije kudufata. Haleluya! Amen. Twongere haleluya! Haleluya. Iyo usomye iyi nkuru tumaze gusoma, Bibiliya igaragaza Abisiraheli bageze mu butayu, bari hafi kugera mu gihugu cy'i Kanani. Mose na Aroni barangije baravuga ngo dukwiye gufata abantu tukabohereza bakajya mu gihugu cy'i Kanani, bakagenda bakajya gutata igihugu cy'i Kanani, bakareba igihugu cy'i Kanani, bakakireba, bakacyitegereza, bakareba abantu bakirimo, bakareba imidugudu yabo uko yubatse, bakareba ubutaka bwaho uko bumeze, bakareba ndetse arababwira ngo muzatuzanire no ku mbuto zo muri icyo gihugu, turebe uko zimeze. Iyo usomye Bibiliya, iravuga ngo bafata abantu 12 mu miryango ya Isiraheli, buri muryango ngo bagenda bakuramo umuntu umwe, muri buri nzu bagenda bakuramo umuntu umwe. Barangije, iyo usomye kino gice, umurongo wa mbere, hagaragara abantu batumwe n'amazina yabo uko batumwe. Aba bantu 12 ngo babohereza mu gihugu cy'i Kanani ngo bagende bajye gutata igihugu. Haleluya! Imana ishimwe cyane! Haleluya. Ndasa naho ngiye kuvuga inkuru, ariko Imana nimfasha ndaza kuvuga ijambo. Barangije baragenda, binjira mu gihugu cy'i Kanani, ngo basanga umudugudu w'i Kanani, basanga ni umudugudu munini cyane, ngo wari umudugudu munini cyane, ngo kandi wubakishijwe inkike z'amabuye, ngo bari barawugotesheje inkike z'amabuye, ariko wubatse ngo kandi ari igikuta kirekire cyane. Niko Abisiraheli bajyaga bubaka kera. Murabizi, iyo dusomye Bibiliya, igihe Eliya yasengaga inzara ikaza ikamara imyaka 3 n'amezi 6, ngo hanyuma abantu bakicwa n'inzara, ngo ndetse bagatangira kuryana, kuko ngo hari umugore wabwiye mugenzi we, aramubwira ngo zana umwana wawe tumurye uyu munsi, hanyuma ejo nanjye nzaza n'uwanjye tumurye. Uwo mugore ngo arabikora. Atanga umwana we, umwana baramurya. Bukeye amubwiye ngo: "Zana umwana wawe," umugore aramwimana. Amwimanye, wa wundi atera hejuru, araboroga, araboroga cyane. Ngo igihe umwami yari arimo agendagenda mu mudugudu we, ngo kuko yagendaga ku ntuza, ku gikuta cyo bari bubatse hejuru, bubakaga igikuta kinini cyane ku buryo nta muntu wakimenaga. Hejuru yacyo hagasa naho hari umuhanda, ku buryo umuntu yagendaga hejuru y'icyo gikuta. N'umwami rero ngo yagendaga hejuru y'icyo gikuta, ariko arimo areba umudugudu we. Hanyuma ngo yumva wa mugore arimo aboroga, ngo mugenzi we yanze gutanga umwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu nashimwe. Niko Abisiraheli bubakaga, barubakaga, bakubaka umudugudu, bakawugota cyane cyane. Imidugudu yabo niko yari yubatse. Murabizi, n'igihe cy'Ababembe, Ababembe baravuze ngo: "Nituguma hano turapfa, kandi nanone nitujya gukeza Abisiraheli, Abasiriya nanone baratwica." Baravuga ngo: "Ni ugupfa na gupfa." Baravuga ngo: "Reka duhaguruke tugende." Haleluya! Ngo barahaguruka, baragenda. Igihe bari binjiye mu murwa, Abasiriya ngo bumva imirindi y'Ababembe, baravuga ngo: "Abisiraheli batugabyeho ibitero bikomeye cyane." Imana ibumvisha yuko ari igitero gikomeye cyane, ngo kandi bari Ababembe. Ngo barangije bata bya bintu byose, barirukanka, baragenda. Hanyuma bamaze kugenda, bata bya bintu, Abisiraheli bamenye yuko bagiye, Abasiriya bagiye, ngo barangije baza kuza gufata bya bintu. Hariya niho bahanuriye uriya mugabo, baramuhanurira, baramubwira ngo: "Uzabirebesha amaso yawe, ariko ntuzabiryaho," kuko yari ahanuye yuko inzara igiye kurangira. Igihe rero Abasiriya bari bamaze guta ibintu byabo, Abisiraheli binjira bajya gufata bya bindi, umutware wari ku irembo bamuca hejuru, kubera yuko bashakaga ibintu, bamuca hejuru, baramukandagira, bamwambukira hejuru, aravunika, abirebesha amaso nk'uko umuhanuzi yari yabivuze. Ndimo ndashaka kuvuga ukuntu bubakaga. Haleluya! Mvuze ibyo ngibyo mvuga ukuntu bubakaga. Barubakaga ku buryo basigaga amarembo yonyine yinjiraga mu mudugudu cyangwa mu murwa. Haleluya! Aba batasi batasi igihugu, ikintu cya mbere babonye, ngo basanze ari umudugudu munini kandi wubatse cyane, wubakishije inkike z'amabuye cyane. Amen, amen. Murabizi, baterane i Yeriko, n'i Yeriko niko yari yubatse. Cya gihe cya maraya nawe niko umudugudu wari wubatse. Ngo basangamo abantu barebare cyane. Basanze uwo mudugudu ufite abagabo b'ibihangange barebare cyane. Hariya Bibiliya yabivuze ngo barabarebaga, ngo bakabona bameze nk'inzige, ngo nabo koko bagaruka bakwireba, ngo bakabona koko ari nkazo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ijambo ryanjye ni aho ngaho rishingiye. Wibona uti imbere y'Imana? Iyo uri imbere y'Imana wibona uti? Amen, amen. Ngo barangije gutata igihugu, kuko ngo iyo usomye Bibiliya, Bibiliya iravuga ngo bamaze iminsi 40 bari muri uwo mudugudu, batata igihugu, bararambagira umudugudu wose, barawurangiza, barawitegereza, barongera baragaruka, bagaruka mu Bisiraheli. Bagarutse ngo bagarukane inkuru itari nziza, amen. Iyo usomye Bibiliya iravuga ngo 12, babiri bagarukanye inkuru nziza, hanyuma 10 bagarukana inkuru y'incamugongo. Haleluya! Bagezeyo babwira Mose na Aroni, baramubwira ngo: "Twatase umudugudu, umudugudu twawubonye. Ikintu cya mbere ni umudugudu ukomeye, ukuntu wubatse byonyine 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 ntabwo twapfa kumeneramo, ntitwapfa kumeneramo. Abantu bawurimo bateye ubwoba, ni ibihangange, harimo abantu b'ibihangange." Barabanga, ariko ubutaka bwaho ni bwiza, ni ubutaka bwiza. Baravuga ngo n'ikimenyimenyi dore inzabibu ngizi twazizanye. Barabanga, ariko uriya mudugudu ntabwo twapfa kuwumeneramo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ku murongo wa 30 rero twasomye, nagira ngo wenda yongere ahasubire, umurongo wa 30, yongere usome. Aravuze ngo: Karebu ahoreza abantu imbere ya Mose ati: Karebu ahoreza abantu imbere ya Mose kubera wihanganye, kubera ko bazanye iriya nkuru y'incamugongo ngo hanyuma Abisiraheli batera hejuru, bararira, baraboroga, ngo bitotombera Mose na Aroni, batangira kumubwira ngo: "Niki cyatumye utuzana hano? Niki cyatumye washatse ko tuza gushira mu butayu ahangaha?" Ngo baraboroga. Haleluya! Aha niho aba bagabo ngo bafashe umwanya ngo batangira guhoreza abantu imbere ya Mose na Aroni. Soma. Karebu ahoreza abantu imbere ya Mose ati: "Tuzamuke nonaha." Aravuga ngo: "Mureke tuzamuke none ahangaha." "Tuhahindure." "Twagenda tugahindura kiriya gihugu." "Kuko tubasha rwose kuhatsinda." "Kuko twabasha kuhatsinda." Haleluya! Amen. Haleluya, haleluya! Twibona dute imbere y'Imana? Ese ntitwaba twibona nka ba bagabo 10? Aba bagabo 10 baje bavuga bati: "Uriya mudugudu ntitwawutsinda." Amen. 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 Haleluya. Ese ntitwaba twibona tuvuga ngo: "Ese ubuzima ndimo, buno buzima nabuvamo?" Ese ntitwaba twibona tuvuga ngo: "Ese ibi bihe uko bimeze gutya, bino bihe nabivamo?" Ese ntitwaba twibona tuvuga ngo: "Ese iyi ndwara nayikira?" Twaba twibona dute imbere y'Imana? Murimo muranyumva? Haleluya, haleluya! Ese ntitwaba twibona nka bariya bagabo? Ese ntitwaba twibona mu bitekerezo byacu imbere y'Imana tukibona nk'ibicantege? Ese mu mutima wacu ntihaba harimo ibicantege gusa? Ese mu bwenge bwacu n'ibitekerezo byacu ntihaba harimo ibicantege gusa? Haleluya! Amen. Haleluya! Haleluya. Baravuga ngo: "Mureke tuzamuke." Baravuga ngo: "N'ubu ngubu bamwemeraga tukazamuka hariya hantu, bariya bantu twabatsinda." Haleluya! Amen. Twabatsinda. Kandi abandi bari bazanye inkuru y'incamugongo, bari bazanye inkuru ivuga ngo ntibishoboka, bari bazanye inkuru ivuga ngo reka reka, bari bazanye inkuru ivuga ngo ntibyashoboka, ntibyakunda, bitewe n'uko bangana, bitewe n'uburebure bwabo, bitewe n'imbaraga zabo, bitewe n'uko umudugudu umeze, bitewe ntibyakunda. Haleluya! Amen. Twongere haleluya! Haleluya. Nashaka kubabwira imbere y'Imana ibiteye ubwoba bijya bikunda. Niyo mpamvu Yesu yabuze amagambo, aravuga ngo: "Mufite kwizera." Mwabwira uriya musozi ngo nushinguka aho uri, ukahashinguka, mubaye mwagize kwizera gusa. Haleluya! Amen. Hari igihe tugira ibicantege mu mitima yacu, imitima yacu ikuzuramo ibicantege gusa gusa, ikuzuramo ubwoba gusa, ubwoba gusa bwonyine gusa bwonyine, akaba aribwo gusa. Haleluya! Amen. Ikintu cyakora gutya gusa nyine tukabona ko birangiye, ikintu cyakubita ba tukabona ko birangiye gusa. Ni gute twibona imbere y'Imana? Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Mureke tujye twibona nk'abantu bashoboye, tujye twibona nk'aho ibintu bishoboka, twibone nk'aho ibintu bishobora gukunda, twibone nk'aho ibintu nubwo bikomeye ariko bishobora gukunda. Haleluya! Amen. Haleluya! Hallelujah. Ikintu cyatumye Petero afata ifi nyinshi ni uko yizeye ko ari Yesu ubivuze. Aravuga ngo: "Kuko ari wowe ubivuze, reka mbikore kuko ubivuze." Haleluya, haleluya! Yabonaga yuko Yesu ubwo abivuze ari ibintu bidasanzwe. Uko byari biri siko biri bukomeze. Uko bari baraye baroba ijoro ryose, bagakesha ijoro ntacyo bafashe, arabanga: "Ariko ubwo ubivuze, reka mbikore." Twibona dute imbere y'Imana? Haleluya! Twibona dute imbere y'Imana? Buriya reka mbabwire, uko tuzamura isengesho mu mitima yacu turi imbere y'Imana, uko twibwira mu mitima yacu, niko bitumerera. Iyo dusenga tuvuga ngo birashoboka, bijya bishoboka. Iyo dusenga twumva ko bitari bushoboke, ntabwo bishoboka. Nubwo ugatekereza ukavuga ngo: "Reka mpfe gusenga, ariko sinzi ko bishoboka. Reka mpfe kujyayo gusa, ariko sinzi ko bishoboka," niko bijya bitumerera. Uko isengesho ryacu aho rituruka mu mutima wacu, uko twibwira mu mutima wacu, uko twibwira, nizo mbaraga zo kugira icyo zikora cyangwa nizo mbaraga zo kutagira icyo zikora. Amen. Hallelujah. Haleluya! Iyo turi imbere y'Imana twibona dute? Ni gute twibona twaje imbere y'Imana? Haleluya! Mureke tujye twibona nk'abantu badasanzwe, twibone nk'abantu bashoboye, twibone nk'abantu bari bugire ibyo bakora, twibone nk'abantu bagira ibyo bahindura. Haleluya! Amen. Twongere haleluya! Hallelujah. Amen, amen. Amen. Imbere y'Imana turashobora. Pawulo niwe wanditse, aravuga ngo dufite imbaraga zo gusenya ibihome byose. Haleluya! Hari imbaraga zo gusenya, hari imbaraga zo gutwika, hari imbaraga zo kurandura, hari imbaraga, hari imbaraga. Haleluya! Buriya ikintu cyose kibitera ni ukuntu twifata imbere y'Imana, ni uko twibwira imbere iyo turi imbere y'Imana, ukuntu tuba twibwira imbere y'Imana. Haleluya! Amen. Twongere haleluya! Hallelujah. Tugire ubutware bwo gutegeka, twumve twiremamo ikintu cyo guhindura. Niba ari igikwiriye guhinduka, twumve ko twiremyemo guhindura dufatanyije n'Imana, turi mu Mana. Twumve iyo turi mu Mana ko bikunda. Haleluya! Amen. Buriya hari ijambo Pawulo yanditse mu Baroma, aravuga ngo ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Niba Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Impamvu yavuze ariya magambo ni ukubera ibyari bimukikije yabonaga. Hari ibyari bimukikije yabonaga. Hari ibyo yabonaga akabona nyine bisa naho bikomeye, ariko aravuga ngo nubwo biriya bikomeye, Imana iri mu ruhande rwacu. Nubwo biriya biduteye ubwoba, Imana iri mu ruhande rwacu. Nubwo biriya tubona ko bitashoboka, Imana iri mu ruhande rwacu. Hallelujah. Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Ninde, ninde wadukura umutima? Imana iri mu ruhande rwacu, ninde wadukanga? Imana iri mu ruhande rwacu. Haleluya! Twongere haleluya. Mureke tujye twumva ko bishoboka imbere y'Imana, twumve ko bishoboka. Nagira ngo mbabwire, bariya batasi, bariya bazanye iriya nkuru y'incamugongo, mu buryo bw'amaso babonaga koko ko ari byo. Mu buryo bw'amaso, mu buryo bwo kurebesha amaso, barabibonaga koko, bakabona ko ari byo, bakabona koko umudugudu w'i Kanani, bakabona nta hantu bazawuca bashingiye ku bintu bari babonye. Icya mbere bashingiraga kuri icyo gikuta cyari cyubatse, bakabona nta hantu bazakinyura, kandi ku marembo, amarembo yinjiragamo habaga hari ingabo zirinze amarembo. Mu buryo bw'amaso barabirebaga bakabona bitakunda, bakabona bitashoboka. Haleluya! Amen. Ariko Yoshuwa na Karebu bo barebesha amaso y'umwuka, baravuga ngo aya maso yacu y'umubiri, nubwo biriya bikomeye, ariko aya maso yacu y'umwuka aratwereka ko bishoboka. Amen, amen. Aratwereka ko bishoboka. Icya mbere baratekereza, baravuga ngo Imana yadukuye muri Egiputa, Imana yateje bya byago 12 muri Egiputa, turi muri Egiputa. Baravuga ngo iriya Mana yatumye Farawo aturekura tukagenda. Amen. Hari icyago cyantangaje cyane, ngira ngo ni icyago cya gatatu, niba ari icya gatatu, ngo Imana yateje ibikeri muri Egiputa, ngo ibikeri biragenda neza neza byinjira muri Egiputa, ngo no mu nzu kwa Farawo. Farawo yajya kuryama agasanga ibikeri, Farawo bamugaburira akabona ibikeri, ibikeri bikaza bikuzura, ngo ibikeri biruzura ahantu hose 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 hose, yakandagira gutya agakandagira ibikeri, ibikeri ngo bitera ubwoba. Ngo Farawo arangije ahamagara Mose na Aroni, arababwira ngo ndagira ngo munsabire ku Uwiteka, munsabire ku Mana yanyu, mwinginge Imana yanyu ikure bino bikeri mu gihugu cyanjye no mu bantu banjye. Nibimara kuvamo ndabareka mutahe, mugende mujye gukorera Imana yanyu. Amen, amen, haleluya. Mose ngo arasenga, asenga Imana, ngo Imana irangije ngo yica bya bikeri byose. Umunsi umwe, igitondo kimwe, basanga ibikeri byose byapfuye byose. Arangije ngo ategeka yuko barunda bya bikeri, ngo ibikeri barabirunda. Iyo usomye Bibiliya iravuga ngo muri icyo gihe muri Egiputa ngo habaye umunuko uteye ubwoba w'ibikeri, uteye ubwoba, kuko ngo barabirunze, ikirundo kiragenda kigera hejuru. Haleluya. Aba bagabo rero bari bazi imbaraga z'Imana, bari bazi gukora kw'Imana, bari bazi ubushobozi bw'Imana, babonye ukuntu Imana ikora. Bageze ku Nyanja Itukura, babona ukuntu inyanja icikamo kabiri, bambukira ahumutse, barambuka baragenda. Barangije bo ntibarebesha amaso y'umubiri, barebesha amaso y'umwuka. Baravuga ngo bariya bagabo nubwo bakomeye, baravuga ngo ahubwo nimutwemerere duhaguruke none aha ngaha, nimutwemerere tugende nonaha. Haleluya! Twongere haleluya. Reka dusome ibice 14, ni muri icyo gitabo, manuka hepfo, 14 umurongo wa 6. Era ku murongo wa 6. Yosuwa mwene Nuni na Karebu mwene Yofune bari mu mubare w'abatase icyo gihugu. Bari mu mubare w'abatase icyo gihugu. Bashishimura imyenda yabo. Bamaze kumva bene bagenzi be bajyanye inkuru bazanye, ngo barangije bashishimura imyenda yabo. Babwira iteraniro ry'Abisiraheli ryose bati: "Igihugu twaciyemo tugitata Igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane. Ni igihugu cyiza cyane. Niba Uwiteka twishimira, Uwiteka natwishimira, azatujyana muri icyo gihugu." Azatujyana muri icyo gihugu. Wenda buhagarariye aho ngaho. Yego. Haleluya. Amen. Twongere haleluya. Haleluya. Aba mbere baje bavuga amagambo aho twasomye, bavuze ngo hari abantu barebare b'Abanaki, ngo ni abantu barebare, twababonaga twebwe tukibona nk'inzige. Inzige ni agakoko kenda kumera nk'isenene, sindazibona, ariko iyo ugereranyije kameze nk'isenene. Ni udukoko natwo ngo twateraga, hanyuma twaza tukarya ibyatsi, tukarya imyaka, tukarya ibintu byose, tukarya tukarangiza, ariko ni udukoko tumeze nk'isenene. Ngaho reba kwireba, ngo bakireba bameze nk'isenene uko ingana. Twababonye tubona twebwe twakwireba tukabona tumeze nk'inzige. Bari bishujuguje cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Twarabarebaga tukabona tumeze nk'inzige, ngo nabo niko baturebaga. Ariko ahangaha Yoshuwa niko yavuze, haravuga ngo kiriya gihugu ni igihugu cyiza gifite ibyiza, ngo Uwiteka natwishimira. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Ndashaka kubabwira ngo mureke Uwiteka twishimire. Yesu nashimwe. Ushake uburyo ubwo ari bwo bwose Uwiteka akwishimira. Haleluya. Ese wibona nk'aho Uwiteka akwishimira? Iyo wirebye ubona wibona nk'aho Uwiteka akwishimira? Amen. Aravuga ngo Uwiteka natwishimira, Uwiteka natwishimira gusa. Iby'igihugu kuba ari igihanganye, oya. Iby'igihugu kuba cyubatse, oya. Iby'igihugu kuba gifite ingabo, oya. Ikintu cya mbere, Uwiteka twishimire. Amen. Twongere amen. Haleluya. Uwiteka twishimire. No muri aya masengesho, muri iyi minsi dufite, mureke twinginge Imana, tubwire Imana, Imana itwishimire gusa. Haleluya. Mushize naravuze ngo Uwiteka atwishimire, tube umubavu uhumura neza. Amasengesho yacu, imibiri yacu dutamba, ibe igitambo Uwiteka yishimira, kibe umubavu uhumura neza. Mureke Uwiteka twishimire. Amen. Haleluya. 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 Uwiteka twishimire. Aravuga ngo Uwiteka natwishimira, Uwiteka niba yatwishimiye, tukiriya gihugu tuzakijyamo. Uwiteka natwishimira, amasengesho yacu dusenga tuzabona ibisubizo. Uwiteka natwishimira, ibyifuzo byacu twatanze tuzabona ibisubizo. Uwiteka natwishimira, indwara zizagenda. Uwiteka natwishimira, hari ibizakunda. Uwiteka natwishimira, hari ibizavaho. Uwiteka natwishimira. Haleluya. Haleluya. Mureke Uwiteka twishimire. Amen. Ese iyo turi imbere y'Imana twibona nk'aho Uwiteka twishimiye? Ese iyo twaje imbere yayo twibona nk'aho Uwiteka twishimiye? Haleluya. Haleluya. Amen. Aravuga ngo Uwiteka natwishimira, mwebwe ntimukangwe n'ibyo bavuga. Ntimukangwe n'ibiteye ubwoba. Haleluya, amen. Ntimukangwe n'ibifite imbaraga. Uwiteka natwishimira. Eliya nahoze mvuga, igihe kimwe yarahagaze nk'umuhanuzi umwe, abahanuzi bandi bamaze gupfa. Eliya arahagarara, ahagarara nk'umuhanuzi. Arangije ashira amanga. Cya gihe yicishaga abahanuzi ba Bali benshi, Eliya yari asigaye wenyine, ari wenyine. Arangije asenga Uwiteka Imana, aravuga ngo: "Mana, unyumve." Yasenze isengesho rikomeye cyane cyane, aravuga ngo: "Ndabizi ko usanzwe unyumva." Aravuga ngo: "Ariko ibyo nshaka kuvuga, ndashaka kugira ngo aba bantu bangose bamenye kuri Imana." Amen. Haleluya. Aravuga ngo: "Sinakabaye wenda nanasenga cyane, ariko kubera aba bantu bari hano bangose bose, Mana, ndagira ngo unyumve, unyumve Mana, unyumve Mana." Mu yandi magambo ni nkaho yakavuze ngo: "Unyishimire Mana muri uyu mwanya." Haleluya. Haleluya. Ngo akimara gusenga isengesho, ngo umuriro umanuka mu ijuru. Ziriya mbaraga ni imbaraga zitangaje, ni imbaraga zitangaje. Iyo urebye ukuntu kiriya gitambo bari bagikoze, yari yababwiye ngo nibacukure uruhavu, bacukura uruhavu. Arangije arababwira ngo nimusenye inkwi, barangije basenya inkwi. Arangije arababwira ngo nimuvome amazi, barangije bavoma amazi. Arangije azana cya gitambo, agishyira hejuru, cya kimasa yari yabaze agishyira hejuru. Arangije arasenga, asenga Imana, ngo imbaraga z'Imana ziramanuka, ngo ziraza zikamya ya mazi yari mu ruhavu yose arakama, za nkwi bari bashyizeho zose zirashya. Hanyuma Imana ihishuza umuriro wayo. Ni nako yari yababwiye, aravuga ngo nidusenga Imana iri buhishuze umuriro, ngo iyo ngiyo araba ariyo Mana. Imana yanyu nigaragara, ikagaragarira mu muriro, ngo iyo Mana yanyu ndayikurikira. Aravuga ngo ariko nanjye Imana yanjye ninyisenga igahishuza umuriro, ngo hanyuma namwe munyoboke. Ubwo ni ubutware bukomeye cyane. Haleluya, amen. Kandi ngo yari ari kumwe n'abahanuzi hafi 400 barenga, abahanuzi ba Bali barenga. Ariko arangije ngo ashira amanga, avuga ayo magambo, arikarakasa imbere y'Abisiraheli, imbere y'abahanuzi ba Bali, arikarakasa, aravuga ngo: "Imana yanyu nimuyisenga ikagaragaza umuriro, igahishuza umuriro, iyo Mana yanyu ndayemera, ndayikurikira." Haleluya, haleluya. Mureke Uwiteka twishimire. Yesu nashimwe cyane. Uwiteka twishimire. Naho twaba tumaze igihe dusenga tukaba ari nta gisubizo, ariko Uwiteka twishimire, kuko ndabizi ko bizakunda, ndabizi ko bizashoboka. Amen. Ngaho soma dusoze. Umurongo wa 8. Yego. Niba Uwiteka twishimira, Niba Uwiteka twishimiye, azatujyana muri icyo gihugu, azatujyana muri icyo gihugu, akiduhe, kandi azakiduha, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Ni igihugu cy'amata n'ubuki. Icyakora ntimugomere Uwiteka. Aravuga ngo ariko ntimugomere Uwiteka. Haleluya. Amen. Yesu nashimwe. Haleluya. Bakundwa, tujye twirinda kugomera Uwiteka, twirinde kugomera Uwiteka, duhore twirinda ikintu cyose gishobora gutuma tugomera Uwiteka. Haleluya. Aravuga ngo ni igihugu cyiza cy'amata n'ubuki, ngo kandi Uwiteka azatwemerera tukijyemo. Aravuga ngo ariko ntimugomere Uwiteka. Buriya niba hari ikintu Imana yanga, Imana yanga icyaha, Imana yanga icyaha. Imana ntigishaka icyaha, Imana yanga icyaha. Iyo twacumuye turi hano, igicumuro cyacu ngo gitangira kugera ku Witeka Imana. Umuntu umwe yaratwigishije, njya nkunda kubivuga, agereranya uburyo icyaha kijya kinukira Imana. Umuntu ari ku isi, Imana iri mu ijuru. Arabigereranya, agereranya, yari umuzungu, agereranya ngo mu gihugu cyabo cya Amerika ngo hari umuzungu wari woroye ingurube nyinshi. Ngo yari yoroye ingurube hafi zirenga 200, ngo zari nyinshi. Noneho izo ngurube ngo ahantu ikiraro cyazo cyari kiri, ikiraro cyabaga kiri nk'aha, waturuka wagera nka Karangazi ugatangira kumva umuhumuro uturuka muri cya kiraro cyazo. Umuhumuro wazo mubi ukagusanga nka Karangazi. Amen. Ni umuhumuro, ni umunuko. Nanze kuvuga umunuko nyine, ubwo mvuga ko ari umuhumuro. None murabivuze, akanuko ngo kakagusanga nka ntuza, nk'akarangazi. Noneho aravuga ngo iyo umuntu akoze icyaha, ngo niko icyaha kizamuka kikanukira Imana iri mu ijuru. Haleluya, haleluya! Ahangaha Yoshuwa aravuga ngo arimo abwira Abisiraheli, arabahoza, arababwira ngo nimuceceke, mwirira, Imana nitwishimira iraduha kiriya gihugu. Imana nitwishimira irumva gusenga kwacu. Imana nitwishimira irumva ibyifuzo byacu. Imana nitwishimira irareba amakuba yacu. Imana nitwishimira irareba ibiduhagurukira. Imana nitwishimira irareba ibitunaniza. Imana nitwishimira. Aravanga, ariko ntimugomere Imana, mwirinde kugomera Imana. Haleluya! Amen. Mwirinde kugomera Imana. Buriya ijambo ry'Imana niko rivuga, riravuga ngo umunyabyaha yiruhiriza icyo ashyira amagambo ye mu kanwa kanjye. Umunyabyaha yiruhiriza iki ashyira amagambo y'Imana mu kanwa ke? Ngo ni nko kwirushya. Mu yandi magambo, ni nk'uko naza imbere y'Imana ariko Imana ibona ibyaha gusa. Ngo ni nko kwirushya. Iyo ndimo nsenga ariko ntihana, iyo ndimo nsenga ntareka icyaha, iyo ndimo nsenga ndimo nsa naho ndi mu byaha, ngo mba nataye umwanya wanjye wo kuza gusenga. Nawe arababwira ngo ariko ntimugomere Imana. Hareruya! Ntimugomere Imana. Mureke mbabwire, tujye twisuzuma twaje imbere y'Imana. Twibona dute iyo turi imbere y'Imana? Imana itubona gute iyo twaje imbere yayo? Dufata dute Imana iyo twaje imbere yayo? Tuyifata nk'Imana ikomeye? Tuyifata nk'Imana y'inyantege nkeya? Tuyifata nk'Imana idashoboye? Tuyifata dute? Uyifata ute iyo waje imbere y'Imana? Nyifata gute iyo naje imbere yayo? Hareruya! Haleluya. Amen. Amen. Ndashaka kubabwira ko Imana ikomeye. Ndashaka kubabwira ko Imana ishobora. Ndashaka kubabwira ko Imana nta kinanira. Imana yacu irashoboye, irashoboye. Hareruya, hareruya! Haleluya. Itunganya ibitari bitunganye ikabitunganya, ibyari byananiranye ijya yongera ikabirundarunda, ikongera ikabikora. Buriya Abisiraheli bajyaga basenga, iyo babaga baje imbere y'Imana baje gutambira Imana. Ni nacyo kintu Eliya yakoresheje na Elisa. Nibyo bintu bakoreshaga cyane. Babanzaga gusana igicaniro cy'Uwiteka Imana, bagasana iyo babaga baje imbere y'Imana. Ikintu cya mbere barabanzaga bagasana igicaniro cy'Imana, bakaza kubona gutamba igitambo, ariko babanje gusana igicaniro. Haleluya! Amen. Haleluya! Haleluya. Uyu munsi nta gicaniro kigihari, igicaniro kiri mu mutima wacu ndani. Imbere mu mutima wacu niho igicaniro cy'Imana kiri. Igicaniro cy'Imana kiri muri njyewe, igicaniro cy'Imana kiri muri wowe, igicaniro cy'Imana kiri ku muntu. Ni twebwe mu mutima wacu tugomba kumenya ngo igicaniro cy'Imana hari impamvu yatumye gisinzira, igicaniro cy'Imana hari impamvu ituma kitaka, igicaniro cy'Imana hari impamvu ituma kidakora, tukabanza gukuraho za mpamvu. Haleluya! Amen. Birumvikana ibyo mvuga ra? Yego. Yesu nashimwe! Haleluya. Twongere, Yesu nashimwe! Haleluya. Amen. Amen. Ejo twari dufite umuvugabutumwa utwigisha nyine, ariko uyu munsi turimo turiga. Haleluya! Amen. Turiga twibona dute iyo turi imbere y'Imana? Twishyire mu mwanya wa Yoshuwa na Karebu, cyangwa twishyire mu mwanya wa ba bandi 10, ba bandi bazanye inkuru y'incamugongo, cyangwa twishyire mu mwanya wa ba bandi baje bahamya Imana, bavuga ngo nubwo bikomeye ariko Imana yacu irakomeye, nubwo biriya bifite imbaraga ariko Imana yacu ifite imbaraga zirenze ziriya. Haleluya! Amen. Haleluya! Haleluya. Twebwe nta mbaraga dufite zo kurwana, ariko dufite Imana iturwanirira. Ariko njya ntangara cyane, Imana yabwiye Abisiraheli ikababwira ngo ubwo mugiye kujya mu mudugudu wa Yeriko, nyamuneka muramenye mubanze muzenguruke uriya mudugudu, muzenguruke. Imana irababwira ngo muzenguruke 7. Iyo usomye Bibiliya ngo bazengurukaga batavuga, barazaga bagatangirira nk'aha, bakazenguruka, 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 bakaza bagera hano bagasubirayo ntacyo bavuze, bakigendera. Bugacya bakongera bakagaruka, bakongera bakazenguruka, bakongera bagataha. Inshuro ya mbere, inshuro ya kabiri, munsi wa gatatu, munsi wa kane, munsi wa gatanu, munsi wa gatandatu, munsi wa karindwi. Imana irababwira ngo noneho ku nshuro ya 7 nimuzenguruka, nimujya kurangiza kuzenguruka, irababwira ngo muzasakurize icyarimwe, muzamure amajwi cyane, musakuze cyane. Ngo barangije barazenguruka, hanyuma ngo bazamure amajwi yabo, barasakuza, batera hejuru, ngo inkike zose zigira gutya ziramanuka. Haleluya, haleluya! Inkike zose, wa mudugudu wari wubakishije ya mabuye yose, ngo byose biramanuka. Bibiliya iravuga ngo buri muntu yinjiriraho yarageze. Haleluya! Twongere haleluya! N'ubu izo mbaraga ziracyahari. Uwiteka natwishimira, izo mbaraga zirahari. Nitutagomera Uwiteka, izo mbaraga zirahari. Haleluya! Twongere, Yesu nashimwe! Soma, wari ugeze ku murongo w'8. Kadusoma uwa 9. Yego. Icyakora nimugomera Uwiteka, kandi ntimutinye bene icyo gihugu, ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima. Aravuga ngo tuzabarya nk'uko umuntu arya umutsima. Ntibagifite ikibakingira, ngo kuko nta kibakingira kigihari. Kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Aravuga ngo kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu, ntimubatinye. Haleluya! Amen. Haleluya! Haleluya. Reka nsonze mvuga ngo Uwiteka nakwishimira ari mu ruhande rwacu. Uwiteka kuko yatwishimiye ari mu ruhande rwacu. Haleluya. Aravuga ngo ntimubatinye kuko nta kibakingira. Amen. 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 Haleluya. Nta kibakingira. Umunyabyaha nta kimukingira, umwicanyi nta kimukingira, mugizi wa nabi nta kimukingira. Haleluya! Amen. Mureke twizere Uwiteka gusa, Witeka tumwizere. Witeka arashoboye kandi arashoboye kandi arashoboye. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Reka dufate umwanya dusenga Imana. Mureke duhaguruke, ku bashoboye, kubumva barushye nabwo nta kibazo. Turasenga twicaye nabyo nta kibazo ku bantu bumva barushye, ariko ku bagifite agatege twahaguruka rwose, twahaguruka. Yesu nashimwe cyane. Amen. Natangiye mvuga ngo wibona ute imbere y'Imana? Twibona dute iyo turi imbere y'Imana? Twibona dute? Twibona nk'aho Imana yacu ishoboye cyangwa twibona nk'aho idashoboye? Haleluya. Amen. Twongere haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Niba Imana yacu ishoboye, niba twibona Imana twizeye ko ari Imana ishoboye, mureke tubwire Imana. Imana tuyikoreze imitwaro yacu, Imana tuyikoreze ibitugoye, Imana tuyikoreze ibiri imbere yacu, bya bindi tudafitiye igisubizo, bya bindi tubona tudafitiye ubushobozi. Imana yacu niba tubona ko ari Imana ishoboye, tuyibwire kuko irashoboye, tuyibwire kuko ishoboye byose, tuyibwire nta kinanira. Amen. Haleluya. Nibidashoboka uyu munsi, ejo bizashoboka, cyangwa ejo bundi bizashoboka. Imana irashoboye kandi ifite imbaraga, irashoboye. Bakundwa, tuguhaye icyubahiro Mwami. Urakoze Yesu. Tuguhaye icyubahiro Kristo. Uri amahoro yacu Mwami. Turagushimiye Mwami Imana yacu kubw'iri jambo. Data, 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 Imana itugiriye neza Mwami. Izi ntumwa zagiye ari 12. Wowe watwemereye, wowe wadushoboje. Ababiri bagarukana inkuru nziza, 10 rigarukana inkuru y'incamugongo. Data, turasenze kugira ngo nitube muri abo ngabo, abo ngabo 10 bazanye inkuru y'incamugongo. Kristo wongere gukora ku maso yacu.